gakomeye kancinyo nakora ibara najya muri gereza. Ntubona iyo nzobe yawe itukura ukagira ngo ubasha n'uburenganzira bwo kumvogera uko yiboneye. Ariko icyo kinyamunturira buri munsi niba nciye ku bavandimwe. Mabuja wagwa akazi nkako mfite we waba wanaziteretse aho kuzikata wabirangije ko se wakiwe wakibura bwenge ibi ngibi bikora design bijya mu gifu batabanje kubikanja nabakoreshereza anniversaire nge nagweruka kwinkore umva ja weja umva mubwire aka kayas heno nanga man ubu se iminsi ibiri irashize nubona iminsi ibiri ishize ari buzansaba ibiryo hashize amasaha 7 ayo mategeko yaje hano nayo kimana garamfa rirageze aho tutegeka kurya iminsi ibiri ishize uzi impamvu se wowe umufungaho umutwe uri kumva ikindi uriya mugore babaguruka byahatari uri kumva ntabwo nzi icyo waba bapfa nawe urabizi none adushyize mu gihano cyo kutwishishiza nzajya mbatekera rimwe mu minsi ibiri uri kumva mu gihe adahari ugomba guteka ibyo ndi bumare rero niko yakubwiye none wongeye kuba boss stock y'ibikoresho byanjye nanjye ntabwo ndi boss wa stock sindi na boss y'ibikoresho uri kumva ahubwo ngiye ngo mukwaha kwa boss uri kumva ahubwo nyitwaraho neza wenda ibyo tubive ibyo bapfa ntabwo bindeba basi wagiye nk'umujema uteka ibyaba biri ko nta birenze mwana kondesi ugiye kuma kondesi ubu ngubu ugiye kujya unize kutera kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ingoma gusa ibindi ntabwo ngusabye ingoma ngusabye kutera nishaka njye numviraho n'amakuru uteka ibyaba biri nsanga igiporezo gihari mane nzarashwe ku ishuri nk'ubibona nzara ku ishuri agiye urya abana se ko ngo bararibwa abana basa nk'abana mwiga uzabazana tubasanga abaganje ntabwo biga Papa bebe karibu rwose mwakoze cyane mama bebe nawe ntitwari duherukanye muri iyi minsi nta nubwo ayo makuru mba nyafite sigaye niyizira ijoro babaragiye ngo bebe mwadusuye ngaho neza karibu wa nukuri murakoze cyane yego iminsi myinshi cyane neza 6 yose mutagera iwacu urasa arimo nukuri nibyo uzi ko sheri yarambwiye ko muza kudusura nkagira ngo arimo arambeshya n'ibimwe bye hakushereshera ibiki wowe wayo ntabwo uzi izina ryanjye sibyo n'ikimana ese nk'ubu batangiye ibiki si ko kwita sheri hari igihe hari ikosa akoze ko kwita sheri inka ciye amabere ni iyihe ese nturi umugabo we ashobora kuba hari ikibazo kuya biragaragara kuko n'ubushize mu kiliziya niwe twahuriye we ntabwo nigeze mubona kandi nawe nabonaga yicaye asa nk'uharadari niba hari ikibazo mutubwire tugikemure aho dufata nk'inshuti n'abavandimwe kuko iyo munsi yo kugaragaza gutuka umugore abashyitsi bicaye hano ibyo ni ibigizo mwe kubifata nabi ndacitse ni stress umuntu aba yifitiye zo hirya no hino mu byo umuntu aba arimo mu kazi umuntu aba acitswe ariko uri umugabo mugenzi wanjye w'imbere stress ku buryo utuka umugore twicaye ahangaha umenya uko ujera stress ukamenya n'uko ujera urugo nicyo bita kuba umugabo uyu mugabo niko yambereye uru rugo nta mahoro na make ndufitemo uyu mugabo mana byaranyobeye ntakiri wa wundi mwari muzi mbese ni ibibazo byuzuye urugo gusa uraje uvuga na kari murore dore ko abagore mutajya mwihishira uyu wimucecekesha ariko mbanda ntuse ibintu ari kuvuga bifite ishingiro uyu murusha uburakari gusa igihari niba hari ikibazo mutubwire tubafashe nta kibazo kiri mu rugo rwanjye ahubwo n'urushako rubi n'ubundi ndacyari intangarugero n'abantu bazi ko ndi inyangamugayo ahubwo gushaka nabi ikibazo urivugira ubusa ku musozi kuri hari ikibazo kirahari nkuko nari maze kubikubwira baravuga ngo ubwo butisubiraho byaruka papa bebe utangiye no kuntukira iwanjye ibi byose si amanzaganya y'uyu mugore ibi byose si wowe uri kubitera
ntangiye gusuzugurirwa iwanjye mbese. Papa bebe reka nkubwire noneho urukumva buriya hari igihe umuntu aramuka nawe umugore ntababeshye ngo gucuri kuri umuntu w'umugabo. Uyu mugore asigaye afite amafuta aruta yikiza, ahubwo wowe wisubireho ureka gufata umuntu w'umugabo. None se reka nkubaze, wavuze ibyanjye uvuga uburyo iki? Ni gute umugore arara yicaranye na murumuna wanjye muri salo bari gukora ngo devoir saa 8 z'ijoro nkabagwaho, njyewe nahagaze hara mu idirishya ndabanza ndakureba wamushinze ibere ngo muri devoir wabaye maîtresse ryari? Ahubwo umva nkubwire papa bebe, njyewe ubu ndeba narashize nashiriyemo imbere nuko mba ntavuze, nuko amarira y'umugabo wundi atemba ajya mu nda. Urkumva wowe ni gute? Ubu rero nari nacecetse ugira ngo sinzi kuvuga. Uzi kuntu none nabaye nkivuga, ngiye kubona mbona ingegera ngo ni murumuna wanjye irasimbuka ibirancakiye aranjwigiriza, umugore nawe aturuka inyuma arahondagura. Ubu se ndacyagira gutya akaboko cyangwa ngo gutya? Papa bebe, uyu mugabo arakubeye kagaburirwa ibisiga. Ngiye none ngiye kubivuga byose, urumva ibyaye byose ngiye kubivuga. Ahubwo arashaka, ahubwo w'ikintu nabonye arashaka kuyobya umuvandimwe wanjye, kandi aho ngaho niho ruzingiye. Aho kugira ngo umuvandimwe wanjye umugire indaya yawe, ndakwiyamye wa mugore we, ngenda ndakwiyamye, izina ry'Imana ndakwiyamye. Akose papa bebe, uriya mwana ungana kuri nge umwana ntashyukwa. Buriya wari wamushinze ibere kuri yuzi uko ntakurebera haramukira. Akose basi bambabare nkagira icyo mvuga byibura nanjye ko banyuma. Nubu no kuvuga imbere yanjye nabwo nubushege. Wari ukwiye kuziba. Reka. Ubu nubushege sa agiye kuvuga ibikisi. Reka tumuhe ijambo rega nawe. Uri muhase ntago wakemura ibintu wumvisha uruhande rumwe. Reka tumuhe ijambo nawe agira ikintu avuga. Nakoze papa bebe, ubu giye mfite ikibazo muri uru rugo. Dufite kondisiyo yuko tudashaka kuryama umugabo ataraza. Kandi none agera mu rugo abandi babyutse. Si byose nyine ugomba kuntegereza nyine ndi umugabo mu rugo. Yarangiza ngo nararanye na murumuna we ngo ibiki intamba zigasuta, ahubwo ko ari kubabeshya. Niwe twe twamukubise, niwe wadukubise aratwisha aho. Nkakubita abantu babiri harimo n'ingiga w'umusore ingana kuriya. Ubu se ko ndi gusaza ngana na murumuna wanjye. Ahubwo urashaka kunyohereza umuvandimwe. Nkuko madame yavuze ati ntandure ivugira ubusa ku musozi, urumva nibyo. Kandi rero rwose ushaka gukira ibinyora nabirate nyine we ubirwaye bamuvura kire yabandegeye se. Papa bebe, uyu mugabo arababeshya aho. Uyu mugabo yabaye umugome, uyu mugabo yabaye mubi, uyu mugabo si wundi mwari muzi. Yarahindutse bigeze naho dusigaye tubwirwa tukaburara. Ubu mwana nta kibenya kagira se. Nk'ubu ngubu aragenda akamara iminsi 3 ku gasozi atagera mu rugo. Tumaze 3 tutarya, inzara irenda kutwica. Nk'ubu ngubu ikirenze kuri ibyo mu buriri iyo mukozeho ahita ambwira ngo mvi ruhande uranukira, agahita atambikamo kuvurori. N'inshuti y'umuryango wacu ni mumfashe kuko ndakomerewe pe. Umugongo se ko mwawuciye nyine sawa. Oya none se ntiwumva? Papa bebe umva nkubwira ikintu kimwe, ubundi twe no guca ibintu ku ruhande. Uyu mugore aho bigeze njyewe ntabwo bikiri ibanga, kumwihanganira byarananiye. None nkubwiza ukuri kweruye, njyewe ndumva murambiwe. Handi kumwihanganira bitashoboka, gihe cyo nyine nuko yanamvira mu rugo. Ikibazo kiri he tugifatira umwanzuro? Nakubwiye ngo nta kibazo gihari, ikibazo gihari nuko ntakimukunda gusa. Bibaye byiza yamvira iwanjye, simukunda rwose. Ubimenye, kandi niba wumva umugira impuhwe nawe umutwara umutungane n'uwawe. Setu nta kindi. Akusembanda warozwe ngira ngo wararozwa. Nakubwiye ngo ntuntukiri wanjye. Ugereka mubwire gutuka niwo urimo kwicuka, niba waranarozwe turakujyana tukurogoza. Ariko yo kubabaza umugore wawe wishakiye n'abana wibyariye, ubusuri muri abo guheburera. Ibi birakwiriye mu rugo intonganya bikageraho unanirwa no kubisipora tukabizana hari abashyitsi. Bose iyo tudahari bigenda bite? Nibagiye kubakira nakirize ntiwabakiriye se? Si ubwo bwambo biyahuza, hari kubakira birenze ibyo. Oya urakoze birahagije. Reka
tugende gusa mbana nizere ko wenda ubutaha umuntu yazasanga hano hari impinduka inaba yamviriye iwanjye nyine izo mpinduka uzazihasanga niba ashaka ko mpinduka tukaba umugore n'umugabo tukongera twubaka bikagenda neza hari kondisiyo niyiga uburyo abagore bubahamo abagabo naho ibyo byo kubashegaho no ikindi kandi ave kuri murumuna wanjye mbona ese ubona nawe ntangiye gusaza ku buryo ugenda umureshyareshya urashaje rero niyiga uko abagore bubaha abagabo bitari ibyo ntabwo bizaba mbanda icyambere ni ukubahana nicyo cyane ariko jye namwubahaga ariko ubu ntabwo nkimwubaha mwakoze reka tugende wenda ubutaha tuzasanga hari impinduka nibura inshallah baherekeze ndakugerekeye wa musenzi we bagiye bazi ko ndi inyangamugayo nyine uraje ngwino none umbwire nizere ko abavoka bawe baherekeje ngwino hano sasa ndashaka kugira ngo nkubaze niba utuneza abantu ubwo so wavugaga bira byose uzi yuko njyewe ndi ikijibwe ariko umenye ko batigeze bampamagara nawe bahamagaye uruzi ukuntu batashye bagufata nk'umugore w'ikigoryi hanyuma rero twumvikana ikintu kimwe nkuko nabikubwiye singushaka mu rugo rwanjye noneho neruriye ndabikubwiye singushaka mu rugo rwanjye giravo nakoze iki ko ubu ndimo ndafata amaboko yanjye mbabarira mvira aha nibinashoboka upakira ugende uranyuhereza hehe ibintu ndi kuvuga si ikinyarwanda wowe urajya kunteza abantu uvuga si ubundi urandeba gute kundeba nkaho wagira ngo nkuri mideni wakwigendeye bitaraba ibibazo ntabwo tukiryana ubwo mubyibuho ufite inzara iyo nzobe biragaragara ko ufite inzara cyangwa uburenze urabizi neza ko ari narakwiyamye njyewe narakwiyamye njyewe singushaka mu rugo rwanjye singushaka niba utumva ibyo akubwira asigana fure buretse nica umuntu ariko reka nica umuntu njyewe uyu mugore amushaka iki garafu kwisi noneho ndwane nawe wagabanyije urumva wabyimbye utica umuntu pakira nawe mujyane tujyana he pakira mujyane asura muho pakira mujyane nk'uko bamwishe ribu wayikira wagabanyije kwigenera muri rugo pakira nawe mujyane asigara arakujomba amabere none n'ubundi nsigaye mvuga ukaza washaka ukanika urumva wabaye umusore ku buryo wanika urashaka amabuso garafure urashaka amageragere nakubwiye ngo pakira umukurikire wagenjeje ariko sibi ni ibiki noneho nze ndebe turebane nawe unaniwe gukina n'abandi bana uje kunyaka amafaranga yo kwiyogoshesha kuko numva umusatsi wabaye mwinshi abaye mwinshi se waba ufuzemo uzajya ushyiramo umwanda ushyiremo n'ivumbi nurangiza wo gufuramo uje kunyaka amafaranga yo kwiyogoshesha ubundi se kuki utayatse nyuma ntafite amafaranga afite yo guteka arabona ko kwiyogoshesha koko ko ntafite mve iruhande genda ubwo rero nyoko ajye yirirwa babeshya amafaranga yo kwiyogoshesha nakubwiye ngo uyake nyoko ibyo ngubwiraga ni ukuri do inzara igiye kunyica ejo ndazanjyana no kwa muganga afata icyo kurya nsigaye nageze no mu karongo ibaza ibyo bintu wageze karongo gatukura tugira ngo ndakukubeshya banzwe kuno kuboko kongana nuko bitekereze rwose nawe no kubigenza ariko inzara izanyica
nakubije kuzajya unshyanukaho ibi bintu byose nibyo nyoko abatoza sibyo nyoko mba namuhaye amafaranga ahubwo akajya kuyanywera inzoga yarangiza akababeshya ngo ntanywa inzoga none dore aranywa mu gasinda ntabwo ku ruhande genda umubwira yaguhe cyanara nakubwiye ngo haguruka ugende uyake inyuma Arine nyoko none ndamwita ibi bintu ni ubigushuka ni ubiguye Arine karame papa Cedric bigira ku ruri rw'uneza abana ngo ntibarya ngo bagiye kujya mu mirongo y'imituku ibyo ni ibiki haguruka ajya mu cyumba genda genda uteze abana ubu se Cedric ni umwana ku buryo atabona ibibera aha ngaha nk'ubu muri stoke nta kiryo giherukamo uyu mwana nta kiryo turabwirwa tukabura twanywa amazi wanywa amazi ukaba muzima uriya mwana najya mu mirire mibi niho uzaba biteye ntabwo ari jyewe uragira ngo ngusubize ikisi nanjye njyewe nkome yombi umva rero nkubwire ba mugore we niba kwisura bikunaniye byanze ngewe ikibazo cyawe mfite uburyo nzagikemuramo mbese we warushye utangiye no kunteza umwana reka rero nkubwire wa mugore we buriya mba nkubise Cedric nawe nkagukubita ariko none ngiye kugukubita mu cyimbo cye ugiye kunkubita koko nase undi watugaburira ukareka kutwicisha inzara koko ushobora kuba ufite ikibazo kandi ikibazo mfite uburyo nzagikemuramo guhinduka byarakunaniye utangiye kunteza umwana nzi iruhande genda nyine gira vuba ndagiye reka nigendere rwose mwana wa kirase abantu babere amakuru umwana urantunguye rwose yagane naye birantunguye kugana ubu yagira hirya nkurebe ikise agufashe neza rwose agufashe nukuri mbese nuko wasaga uba hano urabona narahindutse nizere ko n'amasomo uyatsinda nawe urabyumva iki se ko ndeba ari kumindukire ndondetse none se byari byiza ariko dore wambaye utuntu tuguhambiriye urareba ko ni imyenda imambiriye ndibumenye ko turi muri viziyo ntabwo imambiriye harya ngo itagaragaje umusa ntibona umusengezi oya wari wasaga neza rwose byari byiza ariko oya utu tuntu tuguhambiriye oya ariko mwana injira mu nzu nayo ngiye no koga biragaragara erega ugira se ngo ndicara ntabwo nicara ngiye guhita ngenda rero nuko hari ikipe y'umupira nyine y'iwacu yarije gukinira inahari bazanye rero nari gusogora ko baza gusogora nkubise urubandu se ubwo ni ibiki nese uragira ngo imodoka insigama naringize ngo wenda mukuru wawe ari inyuma hagato reka biju se biju ari aho ameze neza nta kibazo kundeba ntumagese kandi yigendere mbese ngeze hano ku muryango wakwinjiye mu nzu oya ma imodoka yatigatsize match igiye kurangira reka mbyemere nkwerekeze mwerekeza nyine ngeze hano ku irembo unse amakuru y'iminsi bravo nawe urahinduka bravo rwose bakomeye nyuma yabitse nk'ininja se umva hejuru ariko ahubwo sisi ndi nkuru utaruzi uruzi ko uri gukina mu bintu bikomeye bitoroshye bishobora kugukoraho wari ubizi
wari uzi kuri umaze iminsi urata ngo ni sheri sinzi ngo ni umugabo sinzi ngo ni igishakoshi cy'amafaranga gabanya amagambo unza make ngo ni ibikapu by'amafaranga buri uzi uwo ari we buriya wari uzi kuri afite umugore n'umwana ahubera injiji bose afite umugore byabuze imara gucura ibyo nibyo biguhurutse mu nzu uje kwibwira ubundi se kugira amagambo menshi cyane ibyo bikora ndabizi neza buri munsi ngenda iwabo niboneye amafoto y'ubukwe we n'umugore wa Lynn kandi ikindi nigana na murumuna w'umugabo wawe uko numva na umugabo wawe ni Ricky none uragira ngo buri ko umugore w'abandi buri umva wateje impagara mwari ya rugo arakubitwa buri munsi uriya mugore hejuru yawe usubwo nko kwaretse umugabo w'abandi ntubyuko nkarisama yindi ntumagarare kuri roho ntucyushye umutwe ubwo rero wahinze waruzanye amakuru mashyashya warakoze ku munsi sibyo icyambere nuko mbanda nkunda nanjye nkamukunda ibindi nibikize sawa ubundi se ninjye wishingiye abagore binjije ikindi icyo yabuze mu mugore we nicyo yaje kumva ubwo urabona umurushiki urabona urushiki umugore ubwo nkubwire mva hejuru kandi ujye ugerageza unyubahe mva hejuru sawa ariko ibyo nkubwiye ntushaka ubitekereze tekereza se nekereza iki natekereza ari uko yanyanze ubu se natekereza iki ko dukundanye tumeranye neza abagore binjije gusa niba se atazi gufata umugabo we neza akaba atamuryohereza arambaza iki